ko mu byuka rero mu gice cyatambutse nungo se mu gice cyashize twasize urubanza n'ubundi bamaze gutangamo ibimenyetso byinshi bigiye bigaragara abo ku ruhande rwa Dr. Kiba bari batanze ibimenyetso ariko biza kurangira bibuze ku ruhande rero rwa Fred na Nice nabo bari bazanye ibimenyetso bibashinjura kandi bigaragarira buri umwe. Ese noneho byifashe bite? Kreva se yaba azafungwa nangwa se yaba agiye gufungwa azira amaherere nangwa ubugome bwa Nice na Freddy buzageraho bugaragare buri wese abubona. Inkuru yacu rero reka tuyihere mu rugo kwa Freddy na Nice bicaye barimo baranywa amayoga mbese bakoresheje ikirori. Barimo barakina imikino aho ngaho mu rugo. Mbese ububona bishimiye ibyavuye mu rubanza cyangwa se bishimiye ko Dr. Kreva yaba yahawe gufungwa iminsi 30 y'agateganyo. Nice rero abwira umugabo akavuga ati mugabo mwiza ati ubundi ni wowe mugabo w'inzozi zanjye ubundi ni wowe rwose nahoze ndota kuva mu bwana bwanjye nahoze ndota umugabo w'umuhanga kandi w'umunyabwenge. Ati na mbere hose sinajyaga mbibona atari ku bunibwo najya nabibona. Ati rwose uri umuhanga kandi ngukuriye ingofero. Ati uburyo twabacabiranyije ati kandi tugatanga ibimenyetso rwose bigaragara binafite facts. Aramubwira ati wa mugabo we ufite ubwenge kandi uri umuhanga ati nagutinyemo. Aramubwira ati njye burya nubwo ntize ubwenge mfite rwose ntago waburondora ati njyewe ndi umuhanga cyane ati njyewe rwose n'uwami igihugu nakiyobora ati ahubwo buriya n'akagari wakama ubungubu nakabera gitifu ati abaturage nkanabayobora neza niba mbasha kuyobora urugo rwanjye nkabasha kurukura mu bibazo nka biriya byashoboraga kuturimbura ati ubwo urumva nyine ubwo ngubwo niki se ntakora ati ahubwo abantu babanyegurire njyewe mbayobore ati ariko wabonye uburyo nzi gutegura mada undi ati nicyo ngukundira mugabo mwiza ati ubundi njyewe sinjya nisondeka ati uruwo nahoze ndota kuva mu buto bwanjye urabanzuka nikurikira rwose mu bagabo nta waguhiga uri umunyabwenge kandi cyane. Aravuga ati yego rwose ndi umunyabwenge ati ahubwo wowe utuntu twose ubona twagushobeye kandi twakuyobeye jya unyengera umbwira uti mugabo mwiza kakananiye uragakoraho iki ubundi nkwereka uburyo nikoreramo utuntu twanjye. Aturibuka amagambo uriya mwana w'umuhungu yatubwiye uribuka avuga ngo nitujya kumwisha tuzahamye mu cyico ati ngo twaramuhushije we ntazaduhusha noneho rero niba uduhushije ariko twe ntago turi bumuhushe kuri iyi nshuro. Icyo bakora rwose baba bari kunywa inzoga zihenze nta kindi kintu barimo bari guserebura za cheers ari nyinshi. Umwana w'abaganza rero arinjira agasanga rwose barimo baraserebura barimo barinezeza arahagarara akabareba
akabitegereza yarangiza akavuga ati sinari nzi ko navutse ku babyeyi gito bingana gutya yewe mana ubundi kuki wabihisemo ati yaba umuntu yahitagamo ahavukira nagwa nakifuje kubyarwa n'aba babyeyi wamana we niba koko hari ubundi buzima niba umuntu agira gutya kongera akavuka umbabarire sinzongere kuvuka kuri aba babyeyi sinzongere kuvuka ku mubyeyi umeze gutya atari ku bundi mana ubikora ute ubundi ubigenza ute kuki wahisemo kumvuka kuri aba babyeyi koko kuki wahisemo ko Fred na Nice bambera data na mama ndicuza kandi ntewe isoni nipfunwe mbese mfite n'ikimwaro muri njye ndagenda mu muhanda nkumva amakosa yabo n'amahane yabo byose bindi ku mutwe nsigaye numva ntajya mu muhanda kuko uwo duhuye wese nta kindi abambwira ese ubu mana iyi ntambara nayirwana gute mana niki nakora kugira ngo byibure umuvandimwe ave muri gereza icyo nari nshoboye gukora naragikoze wa mana we urabizi abo bana ababyeyi banjye barabatoteje kugeza n'ubwo bwuzuba mwambuye ubuzima nabyo urabizi wa mana we ndabizi njya numva bavuga kurebera hose icyarimwe ngo kandi ijisho ryawe aho umuntu atabasha kureba rirahareba byose byabaye ureba kandi urebera none mana nyuma yo kwica bwuzu uremeye koko na Kreva agiye muri gereza ese niki nakora nkora iki kandi ndeke iki mana ubu sinabasha kurya ngo bimanuke ndibaza nise umuvandimwe we yariye mana sinabasha kuryama ngo nsinzire kuko ndibaza nese bo basi yabonye aharyama bikomeje kunshobera yewe bikomeje kuncanga mana nyobora inzira ese niki nakora kugira ngo umuvandimwe wanjye umwire uko mbi nsigaranye babiri warabatwaye Kevin yaragiye bwuza arakurikira none mana na Creva agiye muri gereza waye imana kubera iki ese harakorwa iki wa mana we niki cyo gukora azenga amarira mu maso ariko nta kindi kintu abafite cyo gukora ariko mu mutima we haba huzuyemo agahinda n'ikiniga yinjira mu mujinya mwinshi no mu burakari akagenda kamenagura inzoga ababyeyi baba bari kunywa inzoga zihenze zose araziterura akagenda akazimena hanze amacupa nayo akayarenza igipangu afata ibirahuri ababyeyi be bari bari kunyweramo nabyo akabimena papa we na mama we rero bahita barakara bagatangira kumutonganya Kreva rero ararakara cyane ariko akabihorera papa we ahita amufata mu mashati akamubwira ati niko sesha usigaye wubahuka so bigeza ati niko njyewe na mama wawe turi kunywa urafata ibyo turi kunywa ukabimena gute watinyuka gute ushobora gutinyuka ukaza aho turi ukamena ibyo turi kunywa ubundi sha wikandike naguzi ko naguzi yuko ntarutugura ngo rusumbe ijose ati wowe nibyariye wavutse ndeba ugakura ndeba ni wowe usigaye umve yuka aha ni wanjye ubyibuke ahita atangira no kumuseka cyane akavuga ati nu
n'ubundi nakubonye kare. Ati umwana yari mushiki wawe niwe wenyine wari ufite ubwenge. Naho wowe uri igihoni nta kenge naka na gato ufite. Ati harya warize uhagarariye banka zose ziri muri iki gihugu. Ati zose. Atari kubundi umuntu wakugize umuyobozi we ntiyabonaga ko nta kenge na gato ufite. Ubundi ubwo biriya by'ubigenzo tubikora gute? Ko mbona nta bwenge n'ubu na buke wigirira. Iyo wifashe ukagambanira ababyeyi bakubyaye bakagukuza, kubura uwo uri w'uyu munsi nuko twakwigishije. Kuba ufite uwo mwanya nuko twakwigishije. Ganza mu kiniga cyinshi n'agahinda asubiza papa we akamubwira ati papa, ati nako yewe Fred we, ati aho kugira ngo mbe ndi uwo ndi w'uyu munsi ariko byaraturutse mu buhemu no mu bugambanyi ndetse no kuvusha amaraso byari kurutwa naho iyo tubaho nabi tukabaho turi abakene ariko tudafite ikimwaro tudatewe ipfunwe n'ibikorwa byanyu. Mwa babyeyi mwe nimwe mwiyiciye umwana wanyu. Iyo bitaba amakosa yanyu Kevin ntaba yarapfuye. Iyo bitaza kuba ukwikunda mushiki wanjye abakiriho. Uyu munsi ndabashinja urupfu rwa Bwuzu, nkabashinja urupfu rwa mushiki wanjye Kevin. Ati sibundi ayo mashuri ndatira Mariya iki nonaha. Katabasha kumara inimba n'umubabaro mfite. Katabasha kumara iri pfunwe mfite mu maso yanjye. Ese ubu nzajya ndebana nte n'umuvandimwe wanjye? Ubundi se ubu namubwira iki ari muri gereza kubera mwebwe? Ubundi se ubu naganira iki kano kanya nawe? Umuryango wa murumuna wawe urawurimbuye papa. Ese urwango ufite mu mutima ruzashira ryari? Ubugomo wifitiyemo wowe n'umugore wawe buzashira ryari? Reka nshime Imana yo yandinze singira umutima nk'uwanyu. Reka nshimire Iyera yo yampaye itandukaniro namwe. Ati kuko byari kuba biteye isoni n'ikimwaro iyo nza kuba meze nkamwe. Ati nibyo koko babivuze ukuri. Isura n'umutima ntacyo bipfana ndetse n'ururimi. Uwabareba mubyenda, uwabumva muvuga yabona muri mfura cyane ariko atazi ubugome bwihishe imbere mu mutima wanyu. Abantu kuri uyu musozi bazi ko muri inyangamugayo ariko ntibazi ko muri inkundamugayo. Abantu bazi ko muri intwari ariko abantu ntibazi ko muri ibigwari. Bababona nk'intwari kandi muri ibigwari. Babonamo abantu beza kandi ubugome bubuza uyu mutima. Ese ubundi mwarekeye aho ko ibyo mwakoze bihagije? Mwarekeye aho k'amaherezo ibi bizarangira nabi? Ndabasezeranya ntabwo muzigera muva kuri iyi si mutishyuye ibyo mwakoze. Niyo Dr. Kiliva atabikora, njyewe umwana wanyu nzabyikorera. Ganza rero akomeza gutongana na papa we ari nako amubwira ngo ntewe ipfunwe kandi iteka iri pfunwe nzarihorana ku mutima. Ati wowe ntabwo ukwiye kwitwa umubyeyi, nta nubwo ukwiye kwitwa papa w'umuntu. A
ati kuko ubugome ugira burinze indenga kamere ubugome ugira nago nabona uko mbuvuga atari ko ndagusezeranya aho kiriva iyagarukirije aho nange niho ngiye guhera ati kuko sinakomeza kubana n'uyu mutwaro igihe mwahe mukiye kirahagije ese basi ntago munyurwa ese basi ntago munezerewe basi ndabinginze munsaba icyo mushaka icyo ari cyo cyose nimushaka mumbwire mbahe ibyo ntunze byose ariko byibura murekeraho ati ntewe ipfunwe nuko nduwo ndi uyu munsi binyuze mu bugome no mu kuvusha amaraso ese bibamariye iki kuba mutunze ariko byaranyuze mu buhemu n'ubugome basi nimushaka mumbwire ubuzima bwanjye bwose njye nkora mbahereza ariko byibura murekeraho ubugome muri gukora none se basi murumva mwishimye murumva munezerewe papa wati cyane rwose ati ntiwakumva ibyishimo mfite muri kano kanya tibiriya byana nabyangaga kuva mu buto aturetse nabariya abana atariko ikibazo ntago kiri abana gusa hagari icy'abana atahubwo na nyina ubabyara ati sinigeze mukunda ganza aratungurwa cyane ati none se papa reka nkubaze wa mugabo we nako wa mubyeyi we nako Fred we mbabarira nkwibarize abana barazira umubyeyi wababyaye ese barazira ko babyawe n'umuntu utakundaga undati cyane rwose aturiya mugore namwanze bakiza kumutwereka sinigeze niri na rimwe mukunda sinigeze niri na rimwe mwiyumvamo uretse nibyo na mama umbyara ntiyigeze amukunda aturetse na mama na mushiki wanjye ntiyigeze amukunda ati gire twaramwinginze ngo namureke arikaranga ati barangije barabana bamaze kubyara na rimwe reka ngwe na story utaruze twakuze uko dushoboye turabatandukanya ariko sinza aho nanone byaturutse barasubirana barongera barabana nibwo babyaraga ka gakobwa bakundaga ganza acyumva ayo magambo ya papa we ahita azibangwanwa n'uburakari akambwira tuvuze ngo iki papa ati none se nkubeshya ntiwagakundaga agacyo ubwo papa wati mbisubiremo nibwo babyaye ka gakobwa wakundaga kamwe watuzaniye hano ngo ni umukazana ganza arababara cyane ariko akiyumanganya akubaha papa we akamubwira ati noneho story yawe yihorere ndumva ubu ntakeneye kuyumva ati noneho najya namenya abana ntago bazira imitungo gusa barazira n'umubyeyi wababyaye ati se umuntu azajya azira aho avuka umuntu azajya azira uwo avukaho ese umuntu azajya azira uwo yakomotseho ibi ntago bikwiriye ibi ntibyakabaye bibaho ese bariya abana kari beza ko bavutse ari beza bakura bakarushaho kuba beza niki cyabateye kubanga ngo nuko gusa babyawe n'umukobwa mutakundaga ngo nuko gusa papa wabo yabanye n'umukobwa mutishimiye ati kandi ubwo mwashakaga kumushyingira undi papa wati cyane rwose umukobwa twashakaga kumushyingira ubu ngubu ari mu rugo rwe kandi ameze neza ati ngira ngari kari agakobwa gatera n'umwako ati ngira ngari muri umuntu wanjye yatabana nako atumenya atari bupfe ati rero bari abana bashaka kuba bariho umuvumo n'umwako wa nyina atari ku bundi wowe nta nubwo ubibona ibaze ko nyina nta muryango
habi wabona uyu numwe yagiraga none byokamye n'abana be ibaze ko mama wabo nase nta nyina nta nundi wo mu muryango yarazi none n'abana be byarabokamye ibaze kwere none wowe uri nge washingira hehe ukunda babana shyira munyura bwenge mwana wanjye utekereze neza ati mivumo iyo kwa nyina yarabakurikiranye ati kikubwira ko ari n'imivumo byanatwaye muri umuna wanjye ati yataza kubana na kariya gakobwa ati ntekereza yuko n'uyu munsi abakiriho ibi bibazo turimo ntago twakabaye tubirimo ganza arababara ariko agakomeza kwihangana ahita ahindukira kareba se mu maso akamubwira ati papa nakifuje kutakabaye warambyaye nakifuje kugira undi data utari wowe ndumva nifuza kubaho mfite umubyeyi utari wowe ndumva nifuza ko aho gde ari wowe wakabaye uhari ati kuko we ntiyari kugira umutima wa kinyamaswa nk'uwo ufite ati ndifuza iyaba byashobokaga ngo njye kwiyandukuza ku mazina yawe nanjye mbaho nitwa ko nta mubyeyi mfite ati kuko kuri ubu wowe na mama mumeze nk'abatakiriho ntago mbafata nk'ababyeyi ati ndifuza iyo nza kubyarwa na Gire ndifuza iyaba ari njye wabyawe na Gire na Joli ndifuza iyo nza kuba ari njye Clever ndifuza iyo nza kuba ari njye nkaba ari njye uri kuba ndi inzira karengane ati kuko uriya musore ni inzira karengane uriya musore ararengana uriya musore arazira ubusa ndifuza iyo nza kuba we ariko ntago naba we ngo bikunde isa itarakara akamubwira ati uravuze ngo kuba narakubyaye nakoze ubusa uravuze ngo urifuza iyo nza kuba narapfuye uranyifuriza gupfa ganza aramubwira ati aho kugira ngo uhemuke aho kugira ngo ubeho uhemuka papa iyo za kuba warapfuye utarahemuka yewe utarananduranya ibi bitaragera kuri uru rwego nakabaye ntewe ishema nawe atari ko si uyu munsi ni ikihe gikorwa cyawe cyantera ishema mbwira ni ikihe kuba waratoteje bariya abana bakiri bato kugeza ubwo batorongeye kuba waratoteje bariya abana kugeza n'ubwo bavuye hano bakabaho ubuzima bubi atari ko ndagira ngo nkwibutse ko Imana ihori hoze ibi muri gukora muri kwibwira ko Imana itabireba atari ko ndabasezeranya muzava kuri iyi si mubyishyuye amarira bariya abana barize iyi Imana izayabakubira agahinda n'uburibwe banyuzemo iyi Imana izabibakubira ati kandi ndabasezeranya ibyo muzabibonesha amaso yanyu muzifuza gusubiza ibihe bitagikunze muzifuza kwikosora bitagikunze kandi muzifuza kuba abantu beza bitagishobotse muzifuza kugira ubumuntu bitagikunda muzifuza kuba ababyeyi ba Dr. Clever muzifuza no kuba ababyeyi ba Ganza kandi bitagishobotse arababwira ati nzakora uko nshoboye ibi byose mbishyireho iherezo kandi nzakora uko nshoboye ibi byose birangire mu mahoro papa wararakara cyane agahita amukubita urushyi rwiza Ganza rero nawe ahita ahindukira agakubita papa we urushyi noneho uru rutu rwe yaramukubise papa we arazungerera aka mu maso ye akagama inyenyeri ibishashi by'umuriro
bitambuka bireba arazungerera ku bw'amahirwe akagwa mu ntebe akaba ariho yicara. Ganza ahita arakara agahita amufata mu ijosi akamubwira ati nubwo wambyaye nubwo byitwa kuri data nakubahuka ariko njye simeze nkawe njye sinteye nkawe ati ubu nshatse nakwica ubundi nkajya kukwirega ati n'ubundi napfuye mpagaze kubera ibikorwa byanyu mwababyeyi igitomwe kubera ubugome n'ubuhemu bwanyu iteka mpora nicuza kuba naravutse iteka mpora nicuza kuba ndiho njya nifuza iyo aba ari njye wagiye mu cyimbo cya mushoki wanjye njya nifuza ko Kevin yaza kuba ariho akaba ari njye wagiye sinakabaye ntewe isoni n'ipfunwe n'ibikorwa byanyu. Amureba mu maso akamubwira ati njye ntabwo ndi Clever. Clever yarakubabariye ati njye ngiye kuguhana naguhana by'intangarugero we byibura yashyizemo ubumuntu arakureka arakubabarira ati njyewe byibura nasiga neza neza ngusigiyemo gake cyane ko kukugeza kwa muganga gusa ubundi wagerayo birangiye waranyibyariye uranze sinkunda kurakara ariko iyo ndakaye isi yose irabimenya abangaragiye bakabyumva umubiri n'umutima wanjye urabyumva ko narakaye ati kuko iyo ndakaye nkora ibidasanzwe urabizi ko ntakunda kurakara rero nundakaze. Ahita amuhirika mu ntebe akinjira agafata ibintu bye byose biba mu nzu y'iwabo akababwira ati ndagiye kandi uko ngiye aba ariko mumfata nk'aho ntagihari mumfate nk'aho nahari ati mumfate nk'aho napfuye ati kuko nanjye nabamaze kubafata nk'aho mutakiriho njye sinkiri umwana wanyu ngizihirwe nuko nava mu bitabo by'intangamyimerere bigaragaza ko data ari Fred ndetse mama ari Nice ndifuza yaba byakundaga ariko ntago byakunda. Ahita asohoka rero akigendera tujye kuri Kobusingye ndetse na Albert. Kobusingye aba arimo arira amarira menshi agira ati byose ni amakosa yanjye kuba Bwuzu yarapfuye ni amakosa yanjye kuba Kirevu uyu munsi afunzwe ese ubundi nakora iki ese ubundi ubungubu ni iki cyo gukora. Albert amubwira ati humura ntago amakosa ari ayawe humura yewe rwose nta kosa niri na ritoya ufite ati kandi nta kibi wakoze. Undi aramubwira ati iyo ntaza gusiga bariya abana nkemera nkaruhana nabo nangwa nkemera nkabajyana uyu munsi tuba tubayeho neza nta nubwo twari gutekereza gusubiza amaso inyuma nari kubarira bagakura nari gukura mbatoza nkabaha urukundo batigeze uyu munsi baba ari abana bashimwa kandi abana bafite umutima mwiza ndifuza iyo nza kuba narababonye mbere ibyabaye byose ntibyari kubaho ntabwo nari gutuma Clever yihorera muri buriya buryo byibura nari kumufasha bikanyura mu nzira nziza yewe ntabwo nari gutuma ajya kwa Fred na Nice ati kandi ikindi ntabwo ibyabaye kuri Bwuzu byari kubaho kuko iteka nari kujya muhora iruhande ntago yari kuba yapfuye
Arara makareba mu kirere akavuga ati Jodi ahuri umbabarire nawe Gile ahuri numbabarire nababereye umwana gito nananiwe kurinda murumuna wanjye na musaza wanjye nananiwe kurinda abana mwansigiye ati kuko nanjye nari nkiri muto sinari kubasha gufata inshingano ariko byibura nari kugerageza aho muri basi mumbabarire nabaye ikigwari sinigeze mbigenza uko byagombaga kugenda nagize kwihangana guke abana ndabasiga ndagenda none ndorera ibyavuyemo bwuzu ntakiriho Creva none nawe arafunzwe kandi rwose ndabona bikomeye ibimenyetso byose twari dufite byabaye impfabusa ubu sinzi icyo gukora akomeza kurira cyane ari nakavuga ngo ese ubu nzibabarira ese ubundi ubu nzibabarira ubundi se ubu maze iki ntacyo maze kuko nta n'icyo nshoboye nta kindi kintu rero Albert akorera ku businge icyo akora aramufata akamufata akaboko akamukura aho baba bari akamutwara mu rugo yarangiza akamufungirana kuko ababona yataye umutwe ashobora kuza gukora ibitabaho aramubwira ati umbabarire mukunzi umbabarire mukorwa nkunda umbabarire wowe byose byanjye ariko ibinkoze byari ngombwa ahita afunga agatwara imfunguzo akagenda ari kubona nawe adatuje agera mu kazi kugakora bikamunanira arimo yibaza ibibazo byinshi ari gushaka icyo ashobora gufasha ariko akakibura ikintu cya mbere rero akora ahita ahamagara umwe muri bagenzi be akamubwira ati umeze neza subundi undi ati yego ati subundi hari ubundi hari nirinda nimwe ari wajya kuri tele undi ati oya afanda undi ati hari misiyo ngiye kuguha misiyo yo kujya kuneka umuntu iyi misiyo nuyikora neza icyo nari ngiye kukubwira nzakikubwira birangiye ngiye kuguha misiyo ugende uneka umuntu ugende umukureho amakuru y'ubuzima bwe bwose amakuru y'umuryango we wose uhereye kuva yavuka kugeza uko angana uko ndamubwira ati nta kibazo ndamubwira ati kandi uhereye uyu munsi ntabwo uzongera kuba uri hano mu kigo ugomba kujya hanze ukaba umuturage usanzwe ati kandi nyuma yo kujya hanze ukaba umuturage usanzwe ugomba kubaho ubuzima bw'abantu basanzwe kugira ngo ukore nk'ibyo bakora ati kandi ugomba kwisanisha n'uwo muntu ati harya ubundi unywa inzoga undi ati yego ariko nywa mu rugero ati aho nisaba kubera ko uwo ngiye kugutumaho nawe aranywa arasinda ati ntabwo nzi uburyo uzamwinjirira n'uburyo uzamwigiraho inshuti ariko ndakwizeye kuko waratojwe amwereka amadosiye akamubwira ati uyu niwe nshaka ko ujya kuneka ati amakuru y'ingenzi mukeneyeho dore n'aya ngaya yanditse hano ibi byose numara kubimenya
uzagaruke hano. Nguhaye igihe kitarenze iminsi 20, ati kandi nayo ni myinshi. Ubundi ubu nakabaye nguhaye icyumweru kimwe cyo kuba wanzaniye amakuru yuzuye. Ariko iminsi 20 iyo irabaye, kuzaba unzaniye amakuru yose nshaka. Ndasi abwira Albert ati, ni ukuri ngomba gukora akazi kanjye neza nk'uko nabitojwe, kandi ndagusezeranya amakuru numye nzayazana. Umupolisi rero ahita agenda. Tugaruke rero kuri Dr. Ryan ari kumwe na mama Bwiza ndetse na Bwiza. Bwiza bamaze iminsi kurya byaramunaniye, atabasha kurya no kunywa. Mu by'ukuri abo mu rugo baba bazi ko afite agahinda ka musaza we, ndetse bose baba bafite igihunga bibaza ati se aramutse akatiwe byagenda gute. Baba babona agahinda afite gafite ishingiro, ariko niba baba bazi ko ababajwe nuko ari kubura umugabo we, ari kubura urukundo rw'ubuzima bwe. Ikindi ntabwo baba bazi yuko anamutwitiye. Bagerageza kumwinginga ngo arye, ariko akababwira ati ntarabona Kileva, ndumva ntashaka kurya. Yewe no kuryama ndaryama nkabura ibitotsi. Ati kuko ndibaza ese haramerewe ate. Ati ndamukumbuye, ndumva nkumbuye kumubona. Ubundi kuki tutakabaye turi kumwe hano? Ubundi kubera iki yagiye akansiga? Ntabwo ndi kubyumva. Ese ubundi kubera iki ubundi bataba bamurekura? Ubundi kubera iki? Kubera iki? Kubera iki ariwe bahisemo? Ubundi kubera iki ibibi byose ariwe biri kuzira? Ati mbere yari Bwuzu, none uyu munsi ni Clever. Njyewe ndibaza mu mutima, ubundi aba bana bacumuye iki? Bwuzu na Clever ni iki bacumuye? Ndumva uwanyegereza y'Imana, nayibaza nese aba bana bakoze iki? Bakoze ikihe cyaha? Ese n'uwuhe muvumu bagendaho? Ni akahe karande kabarandaho gatuma bahora mu bibazo? Ubundi ibi bizarangira ryari? Ese ubundi ibi ngibi bizagira iherezo? Ko njya numva ngo nta kitagira iherezo. Ese iherezo ni irihe? Iherezo rya Bwuzu ryabaye urupfu, none rya Clever ni irihe? Mana, ubu ntiwabona ribaye gereza? Ati wa mana wo wakunyegereza, ubundi nkakubaza ibibazo byose ndi kwibaza mu mutima. Uwakunyegereza byibura ni wowe wansobanurira. Mfite ibintu byinshi ndi kwibaza mu mutwe, ntabasha kubonera ibisubizo kano kanya. Mfite agahinda mu mutima, ntazi ngo ninde ushobora kukamara. Mfite igikomere ku mutima, ntazi ngo ninde ushobora kucyomora. Mana kubera iki? Ni ukubera iki wa mana we? Ese mana ujye utwumva? Ese ubundi ubwo uri mu ruhande rwacu, nangwa waradutaye? Ese warazindutse mbimenye? Ubundi uru rugo kuki rutajya rubamo amahoro? Kubera iki iteka hahoramo ibibazo? Ninde ni bande bari mu bitaro barwaje? Ni twebwe. Ni bande babuze umuntu bari kurangisha? Ni twebwe. Ni bande bagize ibyago bapfushije? Ni twebwe. Ese ni bande bari mu rubanza bari kuburana? Ni twebwe wa mana we. Ubundi kuki utatworohereza?
Ese ubundi kubera icyo utabishyiraho iherezo niba koko ufite izo mbaraga niba koko uri Imana yihagije ubundi kucyo utabikora Mana niki cyakunaniye byibura ngo mbashe kumenya avuga ayo magambo mu gahinda kenshi no mu kiniga cyinshi bigatuma mama we nawe azengamarira agatangira kurira ibyo bituma Dr. Ayani nawe aburi cyakora agatangira gutekereza cyane yibaza ati se noneho ndakora iki arareba akabona byakomeye akabona ubwe ku giti cye ntago ari bubyishoboze akabona amaherezo ashobora no gusara nta kindi kintu rero akora afata telefone ye agahamagara telefone rero akiyitaba cyangwa se nyiri uguhamagarwa yitabye Dr. Ayani arahamagara akavuga ati yes dad ati muraho neza mubyeyi unda turaho neza muhungu wanjye unda ati ni njyewe ati yego nakumvise rwose Ayana yaramubaza ati none se umeze ute unda ati hano turi tumeze neza ati mwebwe aho ngaho mumeze mute atari kubundi Kreva kadaheruka guhamagara ababyeyi be byagenze bite yaratwanze ati ko nzi ko atajya amara umunsi atavugishije bashiki be ndetse n'abarumuna be ati kandi ikindi na mama we aramukumbuye ati twese hano turamukumbuye ati ubundi azadusura ryari Ayani rero ahita agira ikiniga akaburi cyavuga mukiza aramubaza ati niki kitagenda neza ese niki kiri kujya mbere kaho kunsubiza numva ucecetse undati ntago bimeze neza ubu tuvugana Kreva lafunze amaze iminsi igera kuri nari muri gereza ati yewe twagiye mu rukiko no kuburana ariko birangira bamukati y'iminsi 30 atubunangiye byancanze mukiza rero ahita avuga ati ugize utiki ati umuhungu wanjye arafunze ntabwo byashoboka ati mfura yanjye Imana yanyihereye uwo ninde watinyutse ahita amubwira ati ntugire ikibazo ati ngiye gushaka ukonza ati rwose ejo nzaba mpagezeho ngiye kurara nkatishije indege ndebe ko byibura ejo nabageraho nkaza gukurikirana iby'umuhungu wanjye ati niwivune unambwira uko bimeze ati ahubwo nkupira ntangire nshaka uburyo nshobora kuza muri icyo gihugu ati ndaje kandi njenje ndabasezeranya nzavaho ngaho umwana wanjye afunguwe mukiza rero ahita akupa Dr. Ayan bahita mumubaza ati se uwo ninde wari uhamagaye ahita avuga ati mpamagaye dadi we mpamagaye papa we wamureze umwe wamurihiriye amashuri ati umwe umukunda cyane ati baze ko amukunda kurusha n'abana yibyariye ati kuri we n'umwe rukumbi ati nimuhumure byibura wenda we ubwo agiye kuza hari icyo bizafasha bahita bahoberana bakamwinyura bakavuga ati reka twizere ko byibura hari ugiye kuza akadukiza akaducungura reka nizere ko aje kumukiza akamukiza ikibi aricyo Nice na Freddy kanizere ko izina ari ryo muntu nizere ko ari mukiza nk'izina rye
ati reka nizere ko ari we marayika Imana yo mu ijuru igiye kutwoherereza. Inkuru yacu rero reka tuyisubikira ahangaha. Ese kuko mukiza naza akabyinjiramo Dr. Kirivo zafungurwa, ese uyu batumye kuri mission ikoneka arubati yaba mutumye hehe? Ese ubundi ganza we arakora iki muri kano kanya kugira ngo afunguze umuvandimwe we? Ese ubugome bwa Nice na Fred bwaba bugiye kujya ahagaragara, nangwa bazakomeza bidedembye? Byose rero ni mu bice bizakurikira. Inkuru yitwa Ihori Hoze. Ndiyo yandika nkayibagezaho nitwa Atete Pauline Obvious. Ibitekerezo byanyu ni ingenzi.